Ndabasuhuje ikaze nanone kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ngiye kuvuga ku muntu batwaye inkari bakamukaranga, hamwe wazengurutse ahantu hose ukivuza ariko bikanga. Ikintu cya mbere uzajya ukora, tugiye kurebera hamwe uburyo uzajya ubigenza, banazitwara ibyo bagiye gukora ntibigire icyo bifata. Ahantu ufata ahantu wihagaritse, niba ari hasi ugaciramo. Iyo bazijya iyo bajyanye riri taka ryaho wihagaritse, nta kintu bashobora kugutwara, ntabwo bikunda. Cyangwa se niba ari mu kadobo turabita utujori, abadafite tuwarete zo mu nzu, unago naho ugaciramo. Iyo bazijyanye nta kintu bimara. Ibi byo ni ibintu byeze, babikora mu buryo butandukanye. Ushobora kwibeshya ugashyira mu gipangu akadobo ahantu, wenda wari ukajyanye nko muri toilette ukakibagirwa, ukajya kureba nka telefone isonnye tayari bagahita baziba. Niyo bajyana udutonyanga tungaye, ariko iyo tujyanye babigenje gutyo ntabwo ntacyo bifata. Umuti rero ni uwuhe? Ufata umushishiro ukawuvanga n'umudategwa. Umushishiro ukavanga n'umudategwa, urabivuguta ukabishyira mu mazi ukabikaraba, ukavuga uti niteguye aho banteze hose, ibyo bantezeho byose. Hanyuma ukagenda ukabimena ku gasozi, ukabimena ahantu bishoboka. Ibintu byose bagukoze ku izo nkari bajyanye bihita biburizwamo, ntibigira icyo bifata. Kandi ukanasenga uti nditeguye, kuko ni ibimera uba ukoresheje, nta kindi kintu uba ukoresheje. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho. Kanda subscribe, like na comment sharing no ku bandi. Imana ibarinde.